iyo dutekereza ubuzima bwo mu mutwe abantu benshi bahita batekereza ibisazi. Abantu benshi bakunda kuvuga ko indwara zo mu mutwe ari ibisazi, ariko ni ukubera kutamenya. Abakristo tujya tuvuga ngo Imana iratuganiriza, turumva ijwi ry'Imana, ariko muri psychology bashobora kuvuga ngo urimo kumva amajwi, your hearing voices, bishobora kwitwa indwara runaka. Ntabwo wabuze ibitekerezo kuza muri wowe, ariko akamaro ko kumenya ibi byose turimo kuganiraho ni uko uhita umenya ubwoko butandukanye bw'ibitekerezo, kandi ukiga gufata umwanya wo gutekereza ku bitekerezo byawe. Kuko kenshi ntabwo dufata umwanya wo gutekereza ku bitekerezo byacu. Ubwoba buhoraho bishobora kuba ikimenyetso cy'uko umuntu afite uburwayi cyangwa afite ikibazo muri we. Biriya nabyo biva mu yindi kamere iri dominated by low self esteem, bita phobic personality. Nkanjye igihe nari muri ecole secondaire, nari umuntu ufite kariya kantu ka kisoni. Ndibuka ko umukobwa nakuze wa mbere nashatse kudraga, narateguye umutoma wa tari, nshaka kumubwira kuzaba izuba ryanjye ryo ku manywa, ukwezi kwanjye ko mu ijoro. Ariko mugezeho byose biraziba mu bitekerezo kubera ubwoba. Arambwira n'icyo washakaga kumbwira, nawe mbwira rero njyewe nashaka gusa kugusuhuza.